nongeye kubisubiza abakunzi ba Radio The Rock. Iyi ni radio yanyu ibagezaho amakuru acukumbi kandi yizewe mutasanga andi nk'uko maje kubimenyera. Icyo usabwa ni ugukora subscribe kugira ngo ujye uba mu ba mbere bayabonera ku gihe. Kuri uyu munsi turabagezaho inkuru ku kiganiro cyatanzwe na General Kabarebe ubwo yaganiraga n'urubyiruko ruri gutegurwa muri ibi bihe u Rwanda n'isi yose byitegura kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi. Mu kiganiro cyatanzwe na General James Kabarebe ubwo yahuraga n'urubyiruko rugera kuri 250 rurimo abahagarariye abandi mu nama y'igihugu y'urubyiruko mu turere ndetse n'abahagarariye abandi muri za kaminuza bari rwitabiriye ibi biganiro bitegura kwibuka ku nshuro ya 25 Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. General Kabarebe yabajijwe n'umwe mu rubyiruko rwitabiriye ibi biganiro impamvu Leta y'u Rwanda iyobowe na FPR Inkotanyi igirira icyizere abana b'abakoze Jenoside ikaba inshingano mu mirimo itandukanye y'igihugu, aho yatanze urugero rw'umwana w'umukobwa wa Colonel Nsekarije. Uwitwa Imanishimwe Moses wo muri kaminuza ya INLAC yagize ati: "Nk'abana bakoze Jenoside na nyuma bagiye bumvikana bavuga nabo ubutegetsi bw'u Rwanda, ese mubafitiye ikihe cyizere ku buryo adashobora gutesha agaciro icyizere mwamuhaye? Ese kugirira icyizere abantu nk'aba nta kibazo bishobora guteza igihugu?" Mu gusubiza urubyiruko, General Kabarebe yagize ati: "Icya mbere mugomba gukora, banze wizere buri munyarwanda wese. Noneho yitakariza icyizere aba ariho uhera." Yakomeje agira inama mu rubyiruko agira ati: "Nuhura n'umunyarwanda wajya diaspora wajya hehe, banze umwizere umuhe icyizere noneho wacyitakarize." General Kabarebe yavuze ko kuba umukobwa Nsekarije yarahunze igihugu yagerayo akajya mu binyamakuru agasebya igihugu, yakoze ibyo yagombaga gukora. Ati: "Icya mbere urabanza ukareba uyu ni umukobwa Nsekarije, kuba yarahunze igihugu akagenda mu minsi ya mbere akajya mu binyamakuru akandika nyuma akaza gusobanukirwa, kuki utamuha icyizere ko atari we wenyine wabikoze?" General Kabarebe yavuze kandi ko uretse uyu mukobwa Nsekarije hari n'abandi bageraho bakabona ukuri kw'igihugu cyabo bagahinduka. Ati: "Ikindi ni uko nta muntu ukwiye kwikorera imitwaro y'ababyeyi be bakoze Jenoside. Umuntu iyo amaze kugira imyaka y'ubukure ahitamo inzira yo kunyuramo arigenga, uwahisemo ibi aba yarabihisemo, rero nta muntu ugomba kwikorera imitwaro y'undi." Yakomeje agira ati: "Ariko kandi icyo mugomba kwirinda, ntimukarebe umwana nk'uwo ngo mumurebere mu ndorerwamo y'umubyeyi we, icyo gihe naho mwaba mutandukaniye n'abafite imitekerereze mibi, ntabwo ari byo, icyo gihe uburenganyije umwana ku busa." Colonel Louise Nsekarije yabaye umusirikare kuri Leta ya Habyarimana ndetse akaba yaranayoboye minisiteri zitandukanye zirimo iy'ububanyi n'amahanga ndetse na minisiteri y'uburezi. Akaba yaritabye Imana mu mwaka w'2009 i Buruseli mu Bubiligi. Akana Lise yahunze igihugu mu mwaka w'1995 ahungira mu gihugu cy'Ububiligi. Azwiho kuba yarari mu barwanyaga Leta ya Kigali ndetse no kwangisha abandi ubutegetsi bwaho. Nk'uko yabyivugiye akigera i Kigali ngo iyo yabonaga Leta iyobowe na FPR ikoze igikorwa cyiza, yashakaga uko kinenga no kucyangisha abandi. Akana Lise yaje guhinduka asubira mu Rwanda ndetse atangira gutaka ibyo yahoraga nenga no gushima Leta iriho, ndetse akaba yanagaragaye mu bikorwa byo kwamamaza Perezida Paul Kagame mu matora aheruka. Iki kibazo cy'abantu basebyaga Leta ya Kigali bari hanze y'igihugu nyuma bakaza guhabwa imyanya muri Leta cyakomeje kuvugwa mu bihe byashize, cyane cyane hakaba haravuzwe ku munyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ubutabera ushinzwe kuvugurura Itegeko Nshinga n'andi mategeko, Bwana Maitre Evode Uwizeyimana ndetse n'abandi. Bakunzi ba The Rock, ngayo nguko mwiyumva igisubizo cya General Kabarebe ku baba bafite ikibazo nk'icy'urwo rubyiruko rwibazaga ku bibazo by'abana bavutse ku babyeyi basize bakoze Jenoside. Njye ubagezagaho iyi nkuru ndi Madine Mutesi. Mukomeze mukore subscribe mujye mubasha kwibonera inkuru nk'izi ngizi z'ukuri kandi zicukumbuye.